Igihe Imana yabwiraga Adamu ngo wimenyereze Edeni yose uyitegeke, nawe yari arimo. Hello, nawe yari arimo. Ni ukuvuga ngo wimenyereze, nawe ubwawe witegeke. Ariko muzitegereze uno munsi, abantu bamwe ni abagaragu b'inda, abandi ni abagaragu b'ikiri munsi y'inda. Muranyumva? Hari abagaragu b'igifu n'abagaragu b'ikiri munsi y'igifu. Ibyo byavuzwe n'umugabo witwa Tite Tienou, ni umuteolojiye wo mu Burkinabe, wo muri Burkina Faso. Yaravuze ngo: "Le malheur de l'Afrique", ngo, "c'est la gouvernementalité du ventre et du bas ventre." Ngo ni ubutware bw'igifu n'ikiri munsi yacyo, ngo nicyo cyishe ibihugu. Kandi koko muzitegereze, abantu bararya bakarya n'amabuye, bararya bakarya n'imisumari, bararya bakarya n'amabati, bararya bakarya n'imihanda, ntacyo batarya. Gouvernementalité du ventre. Hanyuma barangiza bagasambana, bagategekwa n'ikiri munsi y'igifu. Kandi Imana yari yaravuze ngo ibyo nabyo mubyimenyereze, mubitegeke. Amen. Njyewe ntabwo ndi imbata y'igifu. Niyo mpamvu twiyiriza. Buriya tuba turimo kwimenyereza gutegeka igifu. Igifu ukakibwira ngo: "Gifu, ntabwo uri burye, ndimo ndimenyereza kugutegeka." Hanyuma n'ibikiri munsi y'igifu nacyo ukagitegeka. Si kubona umuntu ategekwa n'agace gatoya k'umubiri we, abwira ngo umukobwa, ngo umugabo yashenye urugo rwe, inshoreke, ategekwa n'agace yanze gutegeka, igifu n'ikiri munsi y'igifu. Ariko umuntu w'umugabo ubaho afite umugore umwe, ubwo uwo ni imbata y'igitsina. Ariko umuntu w'umugabo utajya mu kabari ngo anywe akabyeri, ngo arye na brochette, uwo ni imbata y'igifu. Ariko Imana yaravuze ngo mubyimenyereze, mubitegeke mu izina ryanjye. Haleluya. Ariko nimurangiza mwemere ubutware bwanjye, mubi ibisonga. Noneho niho Pawulo avuga ngo ibisonga byose bishakwaho kuba abanyamurava, kuba faithful, ukaba igisonga cyiringirwa. Iki cyumweru cya mbere turibanda ku ijambo ryitwa ubusonga, kuko ni ijambo tudakunze kumva muri kino gihe. Ni ijambo ry'Ikinyarwanda cya kera, ubusonga, igisonga. Ahantu ngira ngo hasigaye ibisonga ni muri Kiliziya Gaturika, kuko bagira igisonga cya musenyeri, bamwita vicaire général. Vicaire général niwe wita igisonga cya musenyeri, ni ukuvuga ngo n'umusigariraho iyo adahari. Amen. N'umusigariraho iyo adahari, cyangwa n'umwungiriza mu nshingano. Ahandi dusanga iryo jambo ni muri Bibiliya. Ngira ngo murabizi, tubona inshuro nyinshi Umwami Yesu akoresha ijambo igisonga, ibisonga byiza n'ibisonga bibi. Reka dufate aho Paul yakoresheje iryo jambo. Icyo gice nicyo turi bwigeho uyu munsi, nicyo dusoma, ariko tugasubira inyuma mu itangiriro. Abakorinto ba mbere, ibice 4. Inyigisho y'uyu munsi, ku barimo kwandika, cyane cyane abadukurikira kuri online, inyigisho y'uyu munsi nayise "Ubwami bw'Imana n'ubusonga bwacu". Ubwami bw'Imana n'ubusonga bwacu. So abatanga title y'umunsi wa mbere, mwandikeho ngo "Ubwami bw'Imana n'ubusonga bwacu". Haleluya. Kuko hari umwami wacu, twe tukaba ibisonga bye. So ni ubwami bw'Imana n'ubusonga bwacu. Abakorinto ba mbere, ibice 4, kuva ku murongo wa mbere kugeza ku wa karindwi, niho dusoma. Haravuga ngo: "Nuko rero abantu bajye badutekereza yuko turi abakozi ba Kirisito, yuko turi ibisonga bya Kirisito n'ibisonga byeguriwe ubwiru bw'Imana." So, turi ibisonga byeguriwe ubwiru bw'Imana. Iri ni ryo jambo turi bwigeho, ibisonga byeguriwe ubwiru bw'Imana. Kandi ibisonga bishakaho kuba abanyamurava. Umunyamurava. Muri hari amagambo yagiye ahindura sens. Iyo uvuze ngo umuntu ni umunyamurava, abantu bahita bibwira ngo ni umunyamwete. Ubundi mu Kinyarwanda cya kera ntabwo umunyamurava yabaga ari umunyamwete. Umunyamurava yari umuntu w'indakemwa, abo twita inyangamugayo uno munsi. Mu Cyongereza ni faithful, mu Gifaransa ni fidèle. Abo nibo bita ngo ni umunyamurava. Nimuzabona muri Bibiliya, abanyamurava ni abantu bari faithful, ni abantu bari fidèle, ni abanyamurava, ni abantu b'indakemwa, ni abantu b'abiringirwa. Nicyo gituma kuri jye bitagira icyo bintwara rwose gucirwa urubanza namwe cyangwa n'abanyarukiko b'abantu, kuko ndetse nanjye ubwanjye nticira urubanza, kuko ari ntacyo niyiziho. Nyamara si icyo kinsindishiriza, ahubwo Umwami niwe uzancira urubanza. Igisonga kizacirwa urubanza na shebuja. Haleluya! Ubwami bw'Imana n'ubusonga bwacu. Muri iki cyumweru ni ibi tuziga, tugenda tureba ibisonga byahawe ubusonga bigakiranuka cyangwa ntibikiranuke. Hanyuma nicyo gituma mudakwiriye guca urubanza rw'ikintu cyose igihe cyarwo kitarasohora, kugeza ubwo Umwami wacu azaza agatangaza ibyari bihishwe mu mwijima kandi akagaragaza n'imigambi yo mu mitima. Ubwo nibwo umuntu wese azahabwa n'Imana ishimwe rimukwiriye, bikagaragara yuko wakiranutse mu byo waragijwe, ugahabwa ishimwe rigukwiriye. Haleluya! Ngo nuko bene Data, ibyo mbyigereranijeho jyewe na Apolo ku bwanyu nk'ubacira umugani, kugira ngo ibyo mvuze kuri twe bibigishe kudatekereza ibirenze ibyanditswe, hatagira umuntu wihimbaza arwana ishyaka ry'umwe agahinyura undi. Mbese ninde wabatandukanije n'abandi? Ni iki kibatandukanye n'abandi? Ni iki kibagira different? Akavuga ngo icyo mufite mutahawe ni igiki? Ariko niba mwaragihawe, ni iki gituma mwirata nk'abatagihawe? Ibisonga byo mu bwami bw'Imana. Reka rero ngaruke ku murongo wa mbere, ngo nuko rero abantu bajya badutekereza yuko turi abakozi ba Kirisito, ibisonga byeguriwe ubwiru bw'Imana. Buriya ni ikintu gikomeye cyane. Nimusoma muri Bibiliya muzasanga henshi iyo Pawulo yandika, nimubareba mu Befeso mu gice cya mbere, yandika iteka ryose ko Imana yatwiyegereje kugira ngo tuyibere abunganizi cyangwa ibisonga, kuko kuva mu itangiriro niko byari bikoze. Kuki Imana yabikoze ityo? Ubundi Imana irema yaremye ijuru n'amajuru, isi n'amajuru, nako niko bavuga, the earth and the heavens, isi n'amajuru. Kuko n'ubundi natwe iyo turebye hejuru ubona inyenyeri nyinshi cyane. Kandi buriya ikintu gishekeje ni uko twebwe dutuye hano kuri equator, ugiye muri South Pole, ku ndiba y'isi n'ibibaho, wabona izindi nyenyeri twe tutabona iyo turi hano, kuko isi ni umubumbe kandi uri hagati y'indi mibumbe myinshi. Amen. Imana yo, ubwami bw'Imana bwuzuye kuri iyo mibumbe yose, biriya tubonesha amaso n'ibindi biri kure tudashobora kubona. Hariho inyenyeri bakubwira ngo ziri muri miliyoni ya années-lumière. Miliyoni ya années-lumière ntushobora no kubibara. Aho ngaho naho Imana ikakubwira ngo naho ngaho naho ni mu bwami bwanjye. Haleluya! Burya rero abana b'abantu bariyemera cyane, barakubwira ngo bavumbuye isi. Mwebwe mwavumbuye isi ryari? N'abazungu baje muri Afurika bakavuga ngo bavumbuye isoko ya Nili. Mwebwe mwavumbuye isoko ya Nili ba sogokuruza barayinywagaho? Niba harabayeho no kuyivumbura, ubwo nibo babatanze aho ngaho, nibo bayivumbuye. Mwe ntimwayivumbuye, mwarahabasanze. Ariko natwe umwana w'umuntu aricara akazamuka, yagera ku kwezi ati Navumbuye isi." Imana ikakubwira ngo rwose wowe wagiye ugereranya. Umugabo witwa Yuri Gagarin wo mu Rusiya yarazamutse ajya ku kwezi mu cyogajuru cya mbere cyagiyeyo muri za 61. Avuyeyo, abanyamakuru, kuko icyo gihe Uburusiya bwari communiste, ndetse ko n'ubu buracyari communiste mu buryo bumwe cyangwa ubundi, noneho avuyeyo abanyamakuru bamuha interview, baramubwira ati: "Ariko ko wagiye mu ijuru nta Mana wabonye?" Ati: "Mu nzira yose aho twanyuze," ati, "ntayo twahasanze." Wowe wavuye ku isi ujya ku kwezi hano hirya. Wese ubwo Imana niba ituye iyo ngiyo mu ijuru risumba ayandi majuru, wabeshya abantu ngo wagezeyo? Kubera ko ibyogajuru by'abantu bigarukira ku kwezi, nta nubwo bigera ku zuba. Mwari mubizi? Noneho umwana w'umuntu akiyamamaza. Imana yabona ngo: "Se wowe uriyamamaza? Jyewe ubwami bwanjye ni bugari cyane." Ariko hano ku isi, Imana imaze kurema isi, ifata Adamu iramubwira ngo: "Noneho wowe uraba igisonga cyanjye hano ku isi." Imana iravuga ngo ijuru n'amajuru byaremewe Imana, isi yaremewe abantu ngo bayitureho. Niko umwanditsi wa Zaburi yanditse. Ijuru n'amajuru byamamaza icyubahiro cy'Uwiteka, ariko isi yahawe umuntu ngo ayitureho. Ariko si no kugira ngo ayitureho gusa, kuko nimusubira inyuma mu gitabo cy'Itangiriro, Imana yaremye ibintu byose. Ku munsi wa mbere irarema, ku munsi wa kabiri irarema, ku munsi wa gatatu irarema. Umuntu niwe waremwe bwa nyuma. Kuki? Kubera impamvu zigera kuri ebyiri cyangwa eshatu. Impamvu ya mbere, Imana yagombaga kubanza ikarema ahantu izashyira umuntu. So isi, niko Bibiliya ivuga ngo isi yaremewe umuntu. Donc Imana yo yararemye ibintu byose, ariko ibirema ifite umuntu mu bitekerezo byayo. Iravuga ngo kugira ngo umuntu azashobore kubaho, agomba kugira umwuka ahumeka wa oxygène, azakenera ibiryo byo kurya, irabanza itera ibiti; azakenera amazi yo kunywa, ishyiraho imigezi. Irangije iravuga ngo ibyangombwa byose biruzuye, umuntu nabeho. Haleluya! Ariko kugira ngo umuntu abeho, iyo Pawulo avuga ngo twebwe turi ibisonga by'ubwiru bw'Imana, ni ukuvuga ngo guhera ku itangiriro kugeza igihe Yesu azagarukira, ni twebwe twabikijwe ayo mabanga, nitwe tubizi. Haleluya! Twebwe turi abanyamabanga b'Imana. Adamu yari abitse amabanga y'Imana, kuko Imana yari yaramubwiye ngo: "Ibi bintu byose naremye ubyite amazina, kandi uko uzabyita amazina niko bizitwa. Njye nzajya ndema, wowe wita amazina." Ngo ni ubwiru bw'Imana. Irangije iramubwira ngo: "Kandi ibi bintu byose biri hano ndabiguhaye, ubitegeke mu izina ryanjye." Iyo yategekaga intare zarumviraga, iyo yategeka ibintu byose biri muri ririya shyamba, nako muri uriya murima wa Edeni, byari mu butware bw'umwana w'umuntu, kuko yari igisonga cy'Imana, yari yungirije Imana. Niyo mpamvu batwita igisonga. Ubundi nk'iyo bavuze ngo igisonga cya musenyeri, cyane cyane mu Gaturika, burya niho byumvikana, ko twebwe diocesan secretary ntabwo agira imbaraga nk'iz'igisonga cya musenyeri, kuko buriya mu Gaturika igisonga cya musenyeri nawe yitwa musenyeri. Muri Anglikani diocesan secretary ntabwo yitwa musenyeri, ariko mu Gaturika igisonga cya musenyeri yitwa musenyeri. Iyo bakugize igisonga cya musenyeri, nawe uhita witwa musenyeri. Niyo mpamvu umwanditsi wa Zaburi yaranditse ngo umuntu ni iki yuko umwitaho, ngo wenze kumugira nk'Imana haburaho hato? Ndetse ahandi muri Zaburi bakavuga ngo Imana yaravuze ngo: "Muri utumana duto." Bivuga ngo Imana yaturemye mu ishusho yayo kugira ngo tube ibisonga byayo, iduha ku mbaraga zayo, iduha ku bwenge bwayo ngo tubiyicungire, dushobore gucunga ibyo yaremye nk'uko yabishakaga. Haleluya! Iki rero nicyo kintu gikomeye cyane tugomba kumva. Ubutware ni ubw'Imana, twe turi ibisonga. Ariko murebe ikintu gikomeye cyane: iyo bakugize igisonga cya musenyeri, musenyeri wari wungirije akavaho, ntabwo ukomeza kuba igisonga. Ni nka assistant bishop wo muri Anglikani. Iyo uri assistant bishop, bishop wawe akavaho, uhita uhinduka bure, kereka iyo akugiriye neza agasiga wenda akuzamuye ukaba ukamusimbura. Ariko ubundi iyo avuyeho hakaza undi musenyeri, ntabwo uba igisonga cy'uwo musenyeri. Iyo wari assistant, ntabwo ari automatic yuko ukomeza ukaba assistant. Wuje utwarisha ikanzu yawe n'ishati yawe ya mauve, ukaba bishop sans fonction. Wenda wagupfa isoni bakakohereza ahantu nko mu ishuri, ubundi sinzi ko bashobora no kuguha paruwase. Buriya rero icyo mbakoreshereza izi ngero ni ukugira ngo mubyumve neza. Umunsi Adamu yaretse kuba igisonga cy'Imana, yatakaje byose, sibyo? Umunsi Adamu yavuze ngo rero jyewe ngo kuko yari afite amabanga y'Imana. Reka nkomeze mbakoreshereze ibi bigereranyo kugira ngo mubyumve, hanyuma nze kubigarura ku buzima bwacu, muraza kubyumva neza. Ubundi Imana imaze kurema Adamu ikamugira igisonga cyayo, yaramubwiye ngo: "Adamu, number one, nkugize igisonga cyanjye, iyi si yose uyitegeke, ibyo uzajya utegeka byose mu izina ryanjye bijye bikumvira," sibyo? Irangije iramubwira ngo: "Ibi biti byose ujye ubirya, byose ndabiguhaye ujye ubirya, kuyemo kiriya nibikiye cyo kumenya icyiza n'ikibi, nicyo kizajya kikwibutsa ko uri limited." Buriya n'ibisonga hari n'iyo musenyeri adahari, ndavuga muri iyo ntuza ya Katolika, hari responsabilité bamubwira ngo: "Izi responsabilité zose ushobora kuzikora ukuyemo izi ngizi." Musenyeri igihe adahari, ibindi byose ushobora kubikora ukuyemo ibi ngibi. Buriya kiriya giti cyo kumenya icyiza n'ikibi nicyo Imana yari yashyizeho ngo kijye cyibutsa Adamu ko ari igisonga, atari Imana. Hari abantu birirwa bajya impaka ngo: "Ariko ngo buriya kiriya giti yariye ni ikihe?" Ngo igiti cyari hagati mu murima wa Edeni ngo ni ikihe giti? Ikibazo si igiti yariye, ikibazo ni igikorwa yakoze. Amen. Hanyuma umunsi Adamu yiyemeje kumvira irindi jwi ritari irya shebuja, yatakaje ubusonga bwe, kandi aho niho twebwe twavukiye. Ndagira ngo ibi mubanze mubyumve, kuko nimbigarura ku buzima bwacu muraza kumva iki kintu cyitwa gucunga ubusonga bwacu tukaba biringirwa icyo bivuga. Kuko umunsi Adamu yumviye irindi jwi, reka wenda mbaho urugero nahoze ndutanga n'ejo. Ubu dufite ambasade mu Burusiya. Ubundi u Rwanda rugira ambasade mu Burusiya. Ambasaderi wacu uri mu Burusiya nibwira ko yahinze umushitsi yumvise u Rwanda ruri mu bihugu byasinyiye muri Loni yuko Uburusiya bugomba kuva muri Ukraine, sibyo? Ariko reka dusuppose yuko igihe Uburusiya, kuko burya bakora lobby muri politike, reka dusuppose yuko wenda nka ambasaderi, nako minisitiri wa affaires étrangères w'Abarusiya, yari gutuma umukozi we akagenda, ugenda uzenguruke za ambasade zose ziri hano mu Burusiya, ulobbyinge ba ambasaderi bose badushyigikire ko tuguma muri Ukraine. Wenda ambasaderi w'u Rwanda akavuga ngo ya ngo nubwo Kigali yavuze yuko mugomba kuva muri Ukraine, jyewe mvuze yuko mutavayo. Akoze iyo statement, umunota ukurikiyeho ntabwo aba akiri ambasaderi w'u Rwanda, kuko yavuguruje abamutumye. Buriya rero icyo Adamu yakoze, yavuguruje abamutumye. Imana iravuga ngo: "Ke wari igisonga cyanjye, none ubwo mvuguruje, ubusonga bwawe urabutakaje, va muri Edeni." Ndanashyiraho, kuko icyo gihe no muri ambasade ngira ngo bashobora kuvuga ati: "OK, biro wari ufite muri ambasade uyisohokemo, dutegetse uyu wari ukungirije kuba gusimbuye igihe tutarohereza undi, ariko imfunguzo uzitange kuko ntukiri ambasaderi wacu, utange na kashe n'ibyangombwa byose, n'umushahara wawe urahagaze." Adamu niko byamugendekeye, kuko kuba igisonga cy'Imana byamuhaga garantie y'ibintu bikurikira. Icya mbere, byamuhaga communication directe n'Imana cyane, ku buriya ambasada aba ashobora guhamagara direct mu gihugu cy'iwabo, hari hotline, direct line, ashobora no guhamagara muri perezidanse cyangwa muri MINAFFET agasaba amabwiriza, kuko aba ahagarariye Perezida wa Repubulika. Burya ambasaderi ntabwo aba ahagarariye minisitiri, aba ahagarariye igihugu cyose, aba afite ligne directe, ashobora guhamagara ati: "Boss, ko hano ibintu bimeze bitya, mbyitwaremo nte?" Bakamuha amabwiriza. Yari afite ligne directe yo kuvugana n'Imana. Icyahise gicika, ubu twebwe usanga turimo guhendahenda, turimo gushakisha, tugashakisha ahari réseau. Mujya mwumva abantu bakubwira ngo hariya haba réseau, kubera ko gufata ijuru byaratunaniye, tugomba gushaka ahari réseau. Abantu bakajya hejuru kuri Kanyarira, abandi bakajya za Byumba ku Isumo, abandi bakajya ahantu, hari ahantu dufite hariya ku ishuri i Kabuga, hari ahantu hari ibihuru, ubu ngubu hari ikibuga cy'umupira. Abantu barazaga bagaflockinga, bakuzura. Nkababwira rero, kuki muza gusiga ataha? Ahantu haba réseau. Mwari mwumva na korasi ivuga ngo aha hantu hari réseau. Kubera iki? Kubera ko kuvugana n'Imana bisigaye bitugora, nta ligne directe tugifite, turashakisha réseau. Ndetse abantu bakakubwira ati kanakuriya we ni umuhanuzi, afite réseau. Ariko burya réseau twese turayifite, kuko Imana yayiduhaye umunsi ivuga ngo ntabaza ndagutabara, nkwereke ibikomeye utashobora kumenya. Ahubwo ikibazo, ntabwo tuzi kongera gusubira mu busonga bwacu ngo Imana ivuge ngo ke ubwo wagarukanye ubusonga bwawe, ni nacyo ngiye kurangirizaho, nkushubije réseau. Ubu rero ngewe numva mfite garantie y'uko réseau nyifite, kuko iyo wabaye umwana w'Imana usubira mu bwiru bw'Imana, ukagarukana réseau, barongera bakaguconnectinga. Ariko iyo utari umwana w'Imana, icyo mu ijuru bakora, uba disconnected, bakagucomokora, ukabona ati uyu nguyu wanahamagara bakavuga ati ariko iyi telefone turabona iyi nimero ntizwi, ntabwo iri kuri réseau, ntabwo iri kuri réseau. Niyo mpamvu umwanditsi wa Zaburi yaravuze ngo gusenga k'umunyabyaha ni ikizira k'Uwiteka. Imana ikavuga ngo niyo mwasenga, Yesaya 59, ngo erega ugutwi kwanjye ntikwapfuye ngo nanirwe kumva, ngo n'ukuboko kwanjye ntikwaheze ngo nanirwe gukiza, ngo ariko gukiranirwa kwanyu niko kwantandukanije namwe, gutuma ntabatega amatwi, ntimuri kuri réseau. Zaburi ya 50, Imana ikavuga ngo ariko umunyabyaha we yuririye ampamagara, ngo dore wirirwa uri mu byaha, ngo ubona umusambanyi ukifatanya nawe, ngo wirirwa uvuga nabi mwene so, ngo ubeshyera mwene nyoko, ngo ibyo ukabikora nkakwihorera, nkakudisconnectinga, switch off, nkakwihorera. Sibyo? Kuko ibisonga byari bifite communication directe n'ijuru. Adamu yari afite connexion directe n'ijuru, Imana izi ikamusura. Ariko aratekereza umuntu usurwa n'Imana ikamugenderera. Njya nkoresha urwo rugero, ntihazagire ugira ngo wenda ngo ndubahuka cyangwa ni ugusuzugura. Ariko tekereza umuntu perezida wa repubulika ajya amugenderera. Niyo yakugenderera rimwe, wabigenderaho ubuzima bwawe bwose. Rimwe gusa aje agaparika imodoka ye cyangwa akayinjiza iwawe mu gipangu, bakamubona yinjiyemo, bavuga ati uriya mugabo mujye mumwitondera, mujye mumwubaha, baramusuye. Adamu yasurwaga n'Imana every day, yari igisonga. Ariko natwe Imana ikatubwira ngo n'ubu rero nshobora kongera nkabasubiza muri ubwo busonga, nimunyumvira mugakora nk'uko Adamu yakoraga, ntimuve mu masezerano. Haleluya! Icya kabiri Adamu yari afite garantie y'ibimutunga. Ndabizi, muri kiriya giseke mba mfitemo ibyifuzo bitwereka ko nta garantie y'ibidutunga dufite. Nyir'inzu mu nsengere, amadeni amereye nabi, sinshobora no kwishyura inzu, gushyira abana mu ishuri, bidutunga byabuze, n'ibindi n'ibindi n'ibindi. Yari afite garantie y'ibimutunga, kubera ko igisonga, Bibiliya iratubwira ngo twebwe turi ba ambasaderi b'ijuru. Nta mwambasaderi witunga, oya. Iyo ambasaderi agiye mu gihugu ntashobora kuba ingegera. Ukiri ambasaderi, n'inzu yawe uzabamo ugerayo baramaze kuyitunganya, ntabwo ujya gushakisha aho uzatura. N'imodoka uzagendamo ugerayo baramaze kuyigura, iparitse igutegereje ku kibuga. N'umushahara wawe baramaze kuwugena, ntabwo ujya gutera ibiraka ngo uhagararire igihugu. Adamu yari afite ibigomba kumutunga. Rero nimubona twebwe buriya turi mu bukene n'ibindi byinshi, ni ukubera ko ubusonga bwacu twabuvuyemo. Icya gatatu yari afite ikintu cyitwa protection. Protection, uburinzi bw'Imana. Buriya ikintu kigutangaje, umwambasaderi ashobora gukora amakosa ariko ntafungwa, afite ikintu cyitwa immunité diplomatique. Iki gihugu gishobora kumukoraho ni ukumwirukana. Adamu nawe, kuko yari igisonga cy'Imana, yari ahagarariye Imana, yari afite immunité ku bintu byose, afite protection y'Imana. Buriya rero ikintu Adamu yatakaje umunsi yatakaje ubusonga bwe, ibyo byose yarabitakaje. Uburinzi Imana yamuhaga yabukuyeho, aramubwira ati: "Ubu na mikorobe zigiye kujya zikurya urware, n'udusimba dutoya twitwa mikorobe." N'ubundi twari duhari, ntabwo twaremwe nyuma y'icyaha, twari duhari ariko twaramwubahaga, ntitwatinyukaga kumurya, yaradutegekaga. Hanyuma Imana ikuyeho protection, turamwataka, imbogo ziramwataka, intare ziramwataka, inzoka ziramuruma, amahwa aramwica. Kubera iki? Protection yavuyeho, ubukene buraza. Imana iramubwira ngo: "Ubu ngubu uzajya wishugurikira." Kubera iki? Niko bigenda iyo igihugu gisabye indépendance. Reka wenda nkoresha ibyo ngibyo, hanyuma nze ngana ku musozo mbigarure ku buzima bwacu. Buriya kera tukiri munsi y'ubutware bw'abakoloni, ingabo z'Ababirigi nizo zarindaga u Rwanda. Ingabo z'Ababirigi nizo zarindaga u Rwanda. Ndibuka no muri za 61 bazanaga ingabo z'Abakongomani zivuye ahantu hitwa Kamina. Hari abasirikare b'Abakongomani, ariko ibi ntabwo mwaba mubizi kereka abantu b'abasaza nkatwe. Muri za 61, yewe nari umwana w'imyaka 3, ariko twatinyaga Abakongomani. Bari baratubwiye ngo batwara ngo ibintu ngo by'ibibando ngo bicire umuriro, ngo kandi bakarya abagore n'abana, bakagenda mu tumodoka twitaga ngo ni kavure, twari utumodoka twa gisirikare tudatwikiriye hejuru, n'ubundi cyabibuka bambaye n'ibigofero, twavuga ngo bimeze nk'inzuho. Nyine twari abana bo mu cyaro, iyo iyo modoka yahindaga twese twahitaga twihisha. Na kajugujugu zagendaga hejuru baratubwiraga ngo zitema amajosi y'abana. Wabonaga akajugujugu ugahita uryama hasi nyine ngo itagutema ijosi. Ingabo z'Ababirigi nizo zarindaga igihugu, kuko u Rwanda rwari koloni y'Ababirigi. Buriya Adamu nawe yari afite protection, ariko umunsi yasabye indépendance, buriya umunsi bazamuye idarapo y'u Rwanda, icya mbere cyabayeho ni iki? Idarapo y'Ububirigi yaramanutse. Ingabo z'Ububirigi umunsi ukurikiyeho ntizagombaga kuba zikiri hano, na resident administrator w'Ububirigi ntiyagombaga kuba agitegeka u Rwanda rwigenze. N'Imana yabonye Adamu avuze ngo: "Ndashaka kwigenga," iravuga ngo: "Okay, ngaho igenge, ariko icya mbere ndatwara protection naguhaga, uburinzi naguhaga ndabukuraho, wirwarize. Umutungo wanjye wagutungaga wirwarize, uzajye wiyuhakuye. Communication twagiranaga nayo nyikuyeho, ndagucomokoye. Nunkenera uzajya unshaka, amen, nunkenera uzanshake." Noneho umuntu, ariko Imana kubera ko ari Imana y'urukundo iravuga ngo: "Ariko nimubanze mwirwarize, ariko nzabatabara mu gihe gikwiriye, nongere mbacomeke." Buriya rero icyo Yesu yaje gukora, yaje kugarura ubwami bw'Imana, abushyira mu biganza byacu, arongera araducomeka, kuko yaraje arapfa mu mwanya wacu, arihirira ubwo bwigomeke bwacu. Arangije, amaze kuzuka ku munsi wa gatatu, aravuga ngo: "Ubu nahawe ubutware bwose mu ijuru no mu isi." Arangije abwira abigishwa be ngo: "Ubu rero icyo nari naje gukora ni ukugarurira abana b'abantu. Mwebwe mwari abana b'Imana, mwararemwe mu ishusho y'Imana. Satani ababeshya yuko indépendance ari izabaha gusa n'Imana, ariko nanjye naremeye ndaza mba umwana w'umuntu kugira ngo mwongere mube abana b'Imana. Haleluya! Naraje, ubukire nari mfite mu ijuru ndabureka kugira ngo nze mbatungishe, mwongere musubirane ubutware bwanyu." Ikibazo rero ni iki dufite? Ni uko amahame y'ubwami bw'Imana yatuzaniye twanze kuyagenderaho. Twe turi ibisonga. Buri muntu wese abyumve gutyo, turi ibisonga. Ndi igisonga cy'uyu mubiri Imana yampaye, kuko buriya igihe Imana yabwiraga Adamu ngo wimenyereze Edeni yose uyitegeke, nawe yari arimo. Hello, nawe yari arimo. Ni ukuvuga ngo wimenyereze nawe ubwawe witegeke. Ariko muzitegereze uno munsi, abantu bamwe ni abagaragu b'inda, abandi ni abagaragu b'ikiri munsi y'inda. Muranyumva? Hari abagaragu b'igifu n'abagaragu b'ikiri munsi y'igifu. Ibyo byavuzwe n'umugabo witwa Tite Tienou, ni umuteolojiye w'Umuburukinabe wo muri Burkina Faso. Yaravuze ngo: "Le malheur de l'Afrique", ngo, "c'est la gouvernementalité du ventre et du bas ventre." Ngo ni ubutware bw'igifu n'ikiri munsi yacyo, ngo nicyo cyishe ibihugu. Kandi koko muzitegereze, abantu bararya bakarya n'amabuye, bararya bakarya n'imisumari, bararya bakarya n'amabati, bararya bakarya n'imihanda, ntacyo batarya. Gouvernementalité du ventre. Hanyuma barangiza bagasambana, bagategekwa n'ikiri munsi y'igifu. Kandi Imana yari yaravuze ngo ibyo nabyo mubyimenyereze, mubitegeke. Amen. Njyewe ntabwo ndi imbata y'igifu. Niyo mpamvu twiyiriza. Buriya tuba turimo kwimenyereza gutegeka igifu. Igifu ukakibwira ngo: "Gifu, ntabwo uri burye, ndimo ndimenyereza kugutegeka." Hanyuma n'ibikiri munsi y'igifu nacyo ukagitegeka. Si kubona umuntu ategekwa n'agace gatoya k'umubiri we, abwira ngo umukobwa, ngo umugabo yashenye urugo rwe, inshoreke, ategekwa n'agace yanze gutegeka, igifu n'ikiri munsi y'igifu. Ariko umuntu w'umugabo ubaho afite umugore umwe, ubwo uwo ni imbata y'igitsina. Ariko umuntu w'umugabo utajya mu kabari ngo anywe akabyeri, ngo arye na brochette, uwo ni imbata y'igifu. Ariko Imana yaravuze ngo mubyimenyereze, mubitegeke mu izina ryanjye. Haleluya. Ariko nimurangiza mwemere ubutware bwanjye, mubi ibisonga. Noneho niho Pawulo kuvuga ngo ibisonga byose bishakwaho kuba abanyamurava, kuba faithful, ukaba igisonga cyiringirwa. Ariko kugira ngo ube igisonga, niho ndimo gusoreza kugira ngo dukore summary. Number one, ugomba kubanza ukemera ufite ubutware. Niyo mpamvu nimureba mu ijuru iteka ryose, nimusoma baravuga ngo: "Mana, ubutware bwose n'ubushobozi bwose bibi byawe, kuko ibiriho byose ari wowe wabiremye, kandi icyatumye biremwa ni uko wabishatse." Ibyo ni ibyashishuwe igice cya 4. Noneho byagera ku gice cya 5, ibyo bivugwa n'ibiri mu ijuru, ariko byagera ku gice cya 5 bakavuga ngo: "Mbona mu ijuru", ngo, "iyicara kuri ya ntebe", ngo, "marayika ukomeye arangurura ijwi aravuga ngo: 'Ninde wabumbura kiriya gitabo?' Ngo mu ijuru habura n'umwe, ngo mu isi habura n'umwe, no munsi y'isi habura n'umwe." Ngo ariko ngo ntangiye kurira, ngo umwe muri ba bakuru arambwira ngo: "Erega humura", ngo, "kuko Intare ya Dawidi", ngo, "yaranesheje", ngo, "niwe ukwiye kwakira kiriya gitabo akakibumbura", ngo, "kuko yacunguye amahanga yose, ngo aduhindura abatambyi n'abami." Tugaruka mu busonga bwacu. Haleluya. Ariko tugarutse mu busonga bwacu kuko wa wundi yabikoze niwe ukwiriye ubutware, niwe ukwiriye icyubahiro, niwe ukwiriye ishimwe, niwe ukwiriye gushyirwa hejuru. Kuko mu busonga bwacu tugomba kubanza tukemera yuko turi ibisonga, tutari abami. Haleluya. Igisonga cyiringirwa ni icyemera kwemera yuko jyewe ndi igisonga, ntabwo ndi nyir'ibintu. Aha rero nubwo muri bwumve inyigisho zose tugiye kwiga muri iyi minsi, iki cyumweru tuzakimara turimo kwiga kuri icyo kintu cyitwa kuba igisonga. Ejo tuzareba Adamu nk'igisonga cy'Imana, turebe n'uburyo yaje gutakaza ubusonga bwe. Nshatse nanabicombininga, ariko bikavira mu nzira rimwe. Ubwo umunsi umwe tukaba turawungutse, tukazawigamo ikindi kintu ku busonga. Noneho turebe n'imigani Yesu yagiye aca yerekeye ku bisonga, turebe icyo ishaka kutubwira. Noneho tuzarangize natwe tureba kuri twebwe nk'ibisonga by'ubwami bw'Imana. Nibyo tuzacengera tubisubiremo, kuko amagambo ngo aryoha asubiwemo. Ariko ibyo tugomba kubyiga, tukabicengera, tukabisobanukirwa. Ariko uyu mugoroba reka dutahane iki ngiki. Imana iravuga ngo: "Ni iki mufite mutahawe?" Mu yandi magambo, ibyo dufite byose ni iby'Imana. Twebwe turi ibisonga, turi ibisonga by'imibiri yacu, tuzabyigaho. Turi ibisonga by'igihe cyacu, tuzabyigaho. Turi ibisonga by'ubutunzi bwacu, tuzabyigaho. Turi ibisonga by'impano z'umwuka, tuzabyigaho. Turi ibisonga bya buri kintu cyose, kuko ntacyo dufite tutahawe. None mwene data wicayemo hano, kandi Imana ibaha umugisha rwose kuba mwaje mungana mutya, n'abandi aho naherukiraga nahoze monitoringa barenze 100 bari barimo kudukurikirira kuri YouTube, bashobora kuba banarengejeho. Imana ibaha umugisha cyane, haleluya. Ariko tuzirikanire ijambo number one: twe turi ibisonga by'ubwiru bw'Imana. Number two, dutegerejweho kuba biringirwa mu gucunga ibyo Imana yaduhaye byose mu izina ryayo. Ariko ikiruta ibindi byose, dutegerejweho kwemera yuko Yesu ari umwami wacu. Twemera ko ari umwami, tukaba ibisonga, kuko iyo wamaze kubyemera baragucomekera, bakavuga ngo: "Okay, ubwo wemeye ko Yesu ari umwami, telefone yawe turayisubizaho, jya kuri réseau, kuko uri igisonga kandi uzajya ukenera kumva amabwiriza avuye kwa boss hejuru. Nawe uzajya ukenera kumubaza ibyo ukeneye kubaza byose, uzakenera gusenga, ariko tugushubije kuri réseau. Uyu mugoroba musubire kuri réseau, mwizere Kirisito nk'umucunguzi n'umwami wacu, musubire kuri réseau." Imana ibahe umugisha. Ariko niba urimo uyu mugoroba, cyangwa urimo kudukurikira, cyangwa uzadukurikira ubundi, uyu ni wo munsi wo gusubira kuri réseau, ukakira Kirisito nk'umucunguzi n'umwami wawe, ukaba ufite uburenganzira noneho bwo guhamagara ijuru, kuko hazaba ari iwanyu kandi uri igisonga cy'umwami w'abami. Haleluya. Dusenga Imana. Ndagira ngo turimo gusenga Imana, reka tubanze dusengere inyigisho, hanyuma ibyifuzo mubihe aba church warden babishyiremo hariya. Ndabisorezaho ngiye gutanga umugisha, nabyo tubisengere. Amen. Hanyuma mu buryo buri personnalisé, ejo nzabibyukiraho rwose mbisengere, muzasanga nabisengeye kandi twashyizeho igiseke kinini, kuko murabizi ko tubigenza, dushyiraho kiriya giseke, ibyifuzo bikamaramo umwaka wose, kuko no mu mwaka hagati hari ubwo njya nyuzamo nkajya kubwira Imana: "Ariko Mana, n'ibyasigaye bitarasubizwa, ugira icyo ukora." Iyo tugejeje kuri 40 y'uwundi mwaka, dukuramo ibigugu kugira ngo haze ibishya. Ubwo ababa barashubijwe bose biba ari sawa, abatarashubijwe ubwo bararefreshinga nyine, bakabigarura bundi bushya, tukongera tukabisengera kugeza igihe tuzasubirizwa, kuko turi kuri réseau. Haleluya. Turi kuri réseau, turi kuri réseau kandi Imana irakora. Ngira ngo reka nonye nsaba abantu bamwe, abantu bashubijwe muri za 40, ariko hari abicayemo hano bavuga ati: "Kabisa yewe, iriya 40 hari ibintu nasengeye kandi byarashubijwe." Hari umuntu waba warigeze gusubizwa muri 40? Barahari, ndabona ibiganza bizamutse. Yamuhaye, uzi ko ari benshi. Okay, noneho muziyandikishe kwa Obedi. Buri mugoroba tuzajya tugenamo iminota 10 y'abantu bo gutanga ubuhamya bw'uko Imana yabashubije muri 40, abakize indwara, ababyaye. Mama we, njyewe rero nkunda ababyaye, kubera ko hari abantu bakubwira ati: "Nari naramaze imyaka muri 40, Imana inkoraho." Ko hari abantu babyaye bamaze imyaka 10 na bategereje bitarakunze. Mujye mutanga ubwo buhamya kugira ngo abantu bamenye yuko Imana dusenga yumva. Iyo twagiye kuri réseau hari ibintu bikoreka, hari imyuka iva mu nzira, ibisubizo by'abana b'Imana bikaboneka. Haleluya. Imana ibahe umugisha. Reka dusenge Imana. Turagushimye, Mwami Mana yacu. Reka tugushimire ku bw'iyi minsi 40 dutangiye. Uyu ni umunsi wa mbere, ariko turagusaba kugira ngo ubanze udufashe, buri muntu wese uri hano yongere asubire mu busonga bwe. Yongere asubire muri communication na Yesu nk'umucunguzi n'umwami, yongere yemere yuko utegeka ubuzima bwe mu bintu byose, yongere yemere yuko umubera umutware, we akaba igisonga, tukaba igisonga cy'imibiri waduhaye, tukaba igisonga cy'ubutunzi waduhaye, tukaba igisonga cy'ubwenge waduhaye, tukaba igisonga cy'ubuka, tukaba igisonga muri byose. Urebe umuntu waba wicayemo hano akirimo kugenda ukundi, umugenderere, umukoreho kugira ngo asubire mu mbaraga z'ubusonga bwe. Kandi iyi minsi 40 izaba iminsi yo gusubizwa, izaba iminsi yo gusubira kuri réseau nijoro, izaba iminsi yo kuvuga ukumva, izaba iminsi yo guhamagara ukatwitaba, izaba iminsi yo kudukorera imirimo. Turakwereka, Mwami, kiriya giseke tugiye gutangira gusengeramo. Reka ibyifuzo byose bizajyamo, abarwayi, abashaka akazi, abashaka urubyaro, abafite ibibazo mu ngo zigenda nabi, abafite ibibazo mu kazi. Turasenga ngo iyi minsi 40 yo kwiriza ubusa no gusenga izaba iminsi y'imbaraga, ariko kuruta ibindi byose izaba iminsi y'ububyutse, izaba iminsi yo guhembuka, izaba iminsi yo kuzahaguruka hirya ya 40 tukabona itorero rigendera mu mbaraga. Reka imbaraga z'Umwuka wawe Wera zitwikire iyi minsi. Turasengera uyu munsi dutangiriyeho, iyi tariki ya 7 y'ukwezi kwa gatatu, n'iyindi minsi yose dufite muri uku kwezi kwa gatatu. Turasengera iriya minsi 15 dufite mu kwa kane. Reka iyi minsi 40 yose itwikirwe n'igicu cyawe, izaba iminsi yo gusenga, izaba iminsi yo gusubizwa, izaba iminsi yo kurindwa, izaba iminsi y'imbaraga kuri buri muntu wese, ari abari hafi, ari n'abari kure. Ubikore, Mana, wiheshe icyubahiro, udusubize mu busonga bwacu, duhabwe umugisha nawe, izina ryawe ryubahwe, ubwoko bwawe bunezerwe. Mu izina rya Mwami wacu Yesu Kirisito, amen. Reka nsubize.